Alright, so ubwa mbere kandi si ubwa nyuma kuri kamera za Ike TV Shows, mbahaye ikaze mwese. Nkuru byonzi uko bikorwa, ibyonzi cyane nkabikora cyane. Nta n'umwe mfite icyo nigisha, ahubwo ntuma mutekereza cyane. Nirahira nk'uko bisanzwe muramenyereye cyane kuri kamera za Ike TV Shows. Kaza mbaganiriza kuri topics zitandukanye, ubuhamya, inama se cyangwa se n'ibindi. Uyu munsi rero ngarutse kuri topic yacu mbazana uyu munsi, ni topic ijyanye n'ubuhamya bubera kuri imihanda cyangwa se ubuhamya butangirwa kuri YouTube channels, ko cyane cyane ubuhamya bujyanye n'ingo. Tubona kenshi abantu biganjemo igitsina gore, kuko abagabo ni bake tubona kuri imihanda, baza bakagira bati jyewe narakubiswe, jyewe bigenda gutya, jyewe byongera bankoze ibi bangire bla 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 bla, ni bake. Impamvu mvuze ngo higanjemo igitsina gore, ni benshi cyane twagiye tubona baza bakavuga ibintu binasebeje, binasebetse cyane, bika abantu benshi batumvisheho rumwe, abantu benshi batumvisheho rumwe bitewe ngirango n'amabanga akomeye y'urugo ashobora kuba yarashyize hanze. Ubuhamya ni bwiza, muri busange ubuhamya ni bwiza, ntacyo butwaye. Ubuhamya burafasha, hari umuntu ureba ubuhamya akavuga ati this nange iriya situation nayibayemo cyangwa se niyo ndimo, yareba uko mugenzi we yayisohotsemo akaba yabasha kubona yuko nawe isaha n'isaha yayivamo cyangwa se agakoresha password nk'iyo mugenzi we yakoresheje akaba yasohoka muri ubwo buzima bubi, navuga ko ari bubi bushaririye bumubihiye, akaba yagira gute, akaba yakiza amagara ye cyangwa se agatabara ubuzima bwe hatabayemo kubangamirana cyangwa se hatabayemo kuba hazamo kwangirika k'ubuzima bwa umwe muri abo bombi. Kuko nkuko tubizi urugo ni ikintu gikomeye cyane, urugo rukora umuryango, urugo rugakora igihugu. Ikintu mbivugiye ibi bintu nuko buriya mu rugo uko byagenda kose ntacyo bitwaye. Ntabwo ndi hano abantu nimunyumve nabi, ntabwo nshatse kuvuga cyangwa se ngo nenge icyaba cyacyo cyose cyangwa se ibintu tubona by'ubuhamya ngo mwumve ko mbinenze. Oya, ntacyo bitwaye, kuko ubuhamya twese turabutanga, twaranabutanze. Ntacyo bitwaye gutanga ubuhamya, kuko hari benshi bifasha, na benshi byubaka, hari nabo bareba bakavuga ati nyamara, bashishoza bakareba ati nyamara, hari aho byapfiriye. Nanjye nimba ari iki kibazo cyabiteye, reka nanjye mbikosore kugira ngo mbashe kuba nakubaka urugo rwiza cyangwa se urugo ruzima mugenzi wanjye ntazagire gute, ntaza mugenzi wanjye ikibazo yagize nanjye sinzahure nacyo, yenda ngo bintere gusenya. Ntacyo bitwaye ubuhamya, yego. Ariko icyo nshaka kuvuga hano jyewe, ndashaka kunenga nkanashima. Reka mbere mu gushima, nkuko mubizi ubuhamya nakomeje kubivuga cyane ko ni ikintu gifasha sosiyete, ni ikintu abantu benshi bigiramo, ni ikintu abantu benshi bakuramo isomo, ni ikintu abantu benshi baruhukiramo. Nyamara kuko ubuhamya ushobora kubwumva wari wihebye, wumva ari wowe isi yikaragiye igafungiraho amaferi, ariko wakumva ubuhamya ukumva uraruhutse ukavuga ati burya yo ntabwo ari jye ugowe jyenyine, yo ntabwo ari jye ufite ikibazo jyenyine, ntabwo ukumva nyine hari icyo bigabanyije umutwaro wari wikoreye. Rero abatanga ubuhamya mu buryo bwiza, mu buryo butaziguye, ntibinjire cyane ngo bacukumbure na bya bindi tuba tudakeneye kumva hano kuri kamera. Abo bantu ndabashimira cyane kubera yuko ni ikintu cyiza kandi kinafasha sosiyete, ni ikintu cyiza kandi kinubaka umuryango nyarwanda muri rusange. Rero n'abandi batanga ubuhamya bagatanga ubuhamya mu buryo bwabo hatabayemo gusebanya, hatabayemo kwandagazanya, hatabayemo ku
ndabyita gute hatabayemo gusenya mugenzi wawe nabyo ni ikintu cyiza cyane dukwiye gushimira abo bantu kuko buriya buhamya buba bufite uburyo kibutanzwemo mu bwenge buba bufite uburyo utanze message ugaragaje ikibazo aho kiri ariko udacukumbuye cyane biriya bintu rero abantu benshi babyigiramo biriya bintu abantu benshi babikuramo amasomo kandi bikanabafasha bikanabakigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi abo bantu rero nabo gushimirwa kandi burya iyo umuntu avuze ikintu cyamubayeho muri ubwo buryo biba binasobanura yuko kitazongera navuga ko ndabyita gute navuga yuko cyaramubayeho byararangiye ntabwo azongera kizongera kumubaho bitewe nuko yenda yabisohoye muri we yabyikuyemo yenda byari nk'uburozi muri kubibika kuko burya no kumva ikintu kikubangamiye ukagikumisha muri wowe nabyo ntabwo ari byiza kuko birakwangiza rero kubiganiriza abandi bantu bakugira inama ari benshi cyane basigama nimero de telefone hano ariko ugasanga ari benshi babahamagaye yo komera umuntu ukubwira komera birakubaka bikagusubizamo icyizere cyo kubaho bikagusubizamo icyizere cy'ubuzima hari ababa bagitakaje ariko bikabafasha rero gutanga ubuhamya si bibi nta nubwo ari na bibi cyane rwose Imana niyo mpamvu mvuze ngo Imana iba umugisha abo ngabo babutanga mu buryo bwiza babutanga mu buryo bwo kudasebanya babutanga mu buryo bwo kutandagazanya babutanga mu buryo bwo kudatukana babutanga mu buryo bwose bugafasha abantu ariko budasenye abandi abo rero navuze ko ndi hano nshima ibice bibiri nkashima abo batanga ubuhamya bwiza nkashima abo ngabo batagaragazamo ibyo bintu byose navuze gusebanya kwandagazanya gukomeretsa abandi ibyo bintu nibyo kubashimira kuko hari benshi bubaka hari benshi bagira ariko ndanagaya cyane abantu baza gutanga ubuhamya nyamara ugasanga umuntu nta wakwitegereza neza ukabona ntabwo ubuhamya umuntu atanze ari ugushaka kubaka abantu ukabona ameze nk'uri mwihangana cyangwa ukabona ameze nk'uri kwihorera avuga ati reka nanjye mwandagaze reka nanjye mushyire hanze reka nanjye musebye reka nanjye reka ariko ibyo bintu wibuke nyamara yuko uko ubitekereza ko urugero nimba uje kwihorera cyangwa se nimba uje ugamije kumukomeretsa mugenzi wawe uje kuvuga muri iyo nkuru yawe uje kutubwira ntabwo bari byiza mbibutse yuko urugo ni ikintu gikomeye cyane urugo ni uruganda nimvuga uruganda abantu ntibanyumve nabi ntibumve ko mvuze ko ari yenda ari nk'uburyo bwo ku simbizi abantu bagira uburyo kibumvamo gutandukanye ariko nimvuga ko urugo ari uruganda tuzi ko twese uruganda ari ikintu batunganyirizamo ibintu hagasohoka produit fini cyangwa se hagasohoka produit ya nyuma ishobora kuba yaba iy'ingenzi cyangwa se ikaba ingenzi ku buzima bw'abantu rero impamvu se ko ari uruganda urugo nirwo rukora umuryango urugo rukora umuryango urugo rwakora umuryango umuryango ugakora sosiyete sibyo noneho sosiyete ikaba ariyo gihugu nyuma rero niyo mpamvu babwira kandi tuzi ko igihugu ni ikintu gikomeye cyane igihugu ni ikintu kiremereye igihugu ni ikintu kiri hejuru cyane rero nimbabwira yuko urugo ari ikintu gikomeye ntabwo ndibuze kuba mbeshye kubera yuko nimba urugo ari rwo ruvamo ari rwo rugenda rukubaka rugakora bya bindi byose bikubaka ari byo byubatse igihugu ari byo byubaka sosiyete ari byo bikoze ni ukuvuga ngo urugo baze y'igihugu cyiza ni urugo rwiza ni muryango mwiza ni sosiyete nziza sibyo rero nitwangiza urugo cyangwa se tugasohora amabanga y'urugo aba yabereye mu rugo ni ikibazo gikomeye cyane kubera yuko tuzaba dusebeje umuryango wose muri rusange cyangwa se tube tunasebeje igihugu nicyo nshaka kuvuga rero ikintu ndi kuvugira ibi abantu reka mbisobanure neza abantu ntihazemo kwibeshya no kumva no kubyumva nabi mu buryo ntabivuzemo
impamvu mvuze yuko ari bibi cyane kuza hano ukavuga amabanga, amabanga ashaka kuvuga ni ya yandi umuntu aza akavuga ati ugasanga umuntu agaragaje uburyo ki aba partners babiri, nivuga partners ni umugore n'umugabo, akagaragaza uburyo ki amabanga y'urugo ariyo nkingi ya mwamba y'urugo, y'uburyo ki bubaka urugo umugore n'umugabo, uburyo ki bubaka mu rugo akabishyira hanze, noneho akanabivuga mu buryo bugayitse, akabivuga mu buryo butesheje agaciro, akabivuga mu buryo buri simbizi, buri weird. Ariho naho navugiye ko abantu benshi hari ababa bafana, ariko of course abo bafana ntago baba ari abanzi, ntago baba ari abakunzi b'ibyiza. Nta muntu wagufana cyangwa gushyigikire mu mafuti ngo wakoze ibintu ngo shango vraiment ngo tuwe ngo très intelligente urimo wiyandagaza. Mbibutse yuko ibi bintu bivugirwa hano kuri YouTube cyangwa se kuri platform, kuri social media za YouTube n'ibindi, ni ibintu bizabaho ubuzima bwawe bwose, cyangwa ubuzima iyi platform cyangwa se iyi social media izamara bwose. Bisobanura iki rero? Bisobanura ngo wowe wa mugore cyangwa se wowe wa mugabo, abagore ntibanyumve nabi, kuba ari bo ndimo ntanga urugero cyane, kubera yuko nibo biganje, kandi ni nabo biganje mu kuvuga ibi bintu ndimo mvuga hano. Umuntu akaza ngo jyewe ngo twubakaga ngo urugo ngo muri ubu buryo, akabivuga mu buryo bugayitse, akabivuga mu buryo nyandagazi. Ubundi kubaka urugo k'umugore n'umugabo riba ribanga, wavuga ibindi pe, wavuga atari yarankubitaga kamena amatwi, yankoraga ibi yagira, ariko ibintu byo kubaka urugo hagati y'umugore n'umugabo nibanga uba ufite gupfana. Impamvu mvuze nuko hari abantu, mwibuke yuko uwo muryango wa mwaragize haba hari ababakomotseho, kandi ba bantu babakomotseho baba bazareba ibyo ngibyo wowe wavuze, baba bazareba ibyo wavuze umubyeyi cyangwa se partner wawe yagukoreraga, kandi uwo partner wawe ibyo yagukoreraga wavuze waje gushyira ku karubanda ukereka isi yose, uwo mubyeyi aba ari uwo uwabo ngabo bagukomotseho. Ubukoze ikosa rikomeye cyane, ubukoze sacrilege niko babivuga mu bakristo, ngo ikintu kihambaye cyane ngo ni sacrilege. Ni ikosa rikomeye cyane gufata amabanga y'urugo, ari byo kubaka urugo hagati y'abashakanye ukabishyira hanze ukabyandaga, none ukanabivuga mu mvugo nyandagazi, kuko ntubuzi ngo bizarebwa n'abandi. Ni ibintu bibuza, mbibutse, nongere mbibutse ko ibintu bijya kuri iyi mihanda cyangwa se ibintu bijya kuri platform, ibintu bijya kuri social media, ni ibintu bibuza biba bizabaho ubuzima bwawo bwose, ubuzima bwawe bwose, n'abandi bazagukomokaho n'abandi bakaza bakabihasanga. So rero kuza ukagaragaza amabanga nk'ayo ngayo akomeye ukayashyira hanze ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikabije, ni ikintu kigoye abantu buri wese yakabaye yigaye. Reka rero mbibutse yuko urugo nk'uko mbisobanura yuko urugo ari ikintu gikomeye, kandi urugo ari ikintu gihambaye. Jyewe ntabwo ndi hano mbatera amabuye cyane, kubera ariko ni nko kubakebura, ni nko kubakebura mbabwira ngo ni musigeho. Birakabije, noneho hari nabaza ugasanga bameze nk'abahanganye, hari nabaza ugasanga bameze nk'abaje mwihangana, ugasanga bameze nk'abaje mu gusebanya. Umwe akaza akavuga we akavuga ko akavuga kimara ya kimara ipfa, akavuga ibyo atavuze nibyo umva nibyo banza yaboneye mu nda ya mama we nabyo akabivuga, yamara kubivuga mugenzi we nawe akaba ameze nk'umusembuye nawe akavuga koko. Ariko rimwe na rimwe hari n'ibintu bavuga ukumva bameze nk'aho hari ibyo bongeyemo bitabaye, none se nk'umuntu aza akavuga ngo yankoraga ibi, ugari kuvuga amabanga y'urugo ngo yankoraga ibi ngo nziritse ngo akabikora, ngo ugasanga avuze imyanya itagenewe aho ibyo ngibyo byagenewe gukorerwa. Uwo muntu mbabarira umbwire nk'uwo mwana ukiva ngo yabikoreraga ngo inyuma hariya mu gice abantu bakoresha biherera
ngo yabikoreraga ngo ibintu bigayitse ngo yanzitse ngo akankubita mbarumbwire nk'ubwo buhamya umwana wawe umunsi yakuze umunsi yamenye ubwenge cyangwa se nimba nabuzi umunsi azabuhingukiraho akareba ibintu waje kuvuga na gaciro uzaba wihaye ese na gaciro uzaba warahaye partner wawe na gaciro uzaba wahaye umuryango uturukamo cyangwa se n'umuryango wari warashatsemo reka mbabwire ikintu ntabwo kuba abantu batandukanye ba bantu bashakanye batandukanye nubwo batandukana nabi nubwo bapfuye ikintu gikomeye ntabwo bivuga yuko ugomba gusebya ukandagaza umuntu bena kukagira nta n'uburenganzira ubifite by the way ni n'icyaha kuza rero ukavuga ngo yankoraga ibi icyambere wanakubaza ngo ugaragaze ibimenyetso by'ibyo bintu nimba yarabigukoze koko ntabwo wabigaragaza hari ibintu wavuga ukaba wanagaragariza ibimenyetso ariko ibintu nk'ibyo ngibyo ni imvugo nyandagazi ngiye niko mbyita ni imvugo nyandagazi ni imvugo zo gusebanya ni imvugo zo kugira ntabwo abanyamakuru ntibakababeshye abanyamakuru ntitukabashuke ntitukababeshye ngo muze ngo tubabwire ngo vuga nibi kugira ngo twibonere views kugira ngo twibonere abadukurikirana ugasanga urimo uravuga nko ni ibintu bidashoboka mbibutse kandi ni ikintu ngiye kuvuga kandi gikomeye cyane abantu batazi batari banazi mbibutse ko hari abantu benshi cyane batanga ubuhamya buhimbye bw'ubuhimbano bakaza umuntu akaza akabeke ngo yewe ngo yamaraga ngo gukora ibi ngo yarangiza agahita azana n'imbwa reka mbabwire mw'abantu mwe mwaretse kwisebya mwaretse gusebya ababakomokaho mwaretse gusebya umuryango mukomokaho mwaretse gusebya igihugu mwaretse gusebya sosiyete nyarwanda muri rusange ni gute wifata ugahimba inkuru irimo ibintu amagambo nyandagazi gusa ukaza ukayashyira hano kandi uzi neza yuko kandi unibeshyira reka mvuge inkuru imwe ntabwo ndi buvuge umuntu kugira ngo hatagira umuntu wari we wese agira ngo namwibasiye hari inkuru imwe y'umuntu yigize gutanga ubuhamya avuga ko ngo papa we musaza we ngo yamufataga ku ngufu ngo yamufataga ku ngufu ngo akamusambanya ibintu byinshi cyane birangira inkuru igiye hanze umugabo we arayibona bimuviramo intandaro yo kumusenyera aravuga ati kuki ubu ibintu ntarimbizi kandi nyamara iyo nkuru yari impimbano niyo bari bahimbye babishyiraho sinzi nyamara abantu mwemera gutangaza ibintu nk'ibyo ngibyo by'ibinyoma kandi birimo ibibi byinshi nk'icyo mubamugamije ayo bakwishyura yose icyo baguha cyose icyo bagusezeranya cyose gusora ibintu nk'ibyo mujye muzirikana mujye mutekereza ku muryango wabaturutseho mujye mutekereza ku muryango ku bantu babakomotseho mujye mutekereza ku muryango waho mwaturutse munatekereze ku muryango waho mwashatse ni ikosa rikomeye cyane ni igisebo ni amahano kubona umwana wawe aje kuri social media nk'uku agasangaho ubuhamya nk'ubwo kandi wavuze ku muntu yubahaga urumva uwo yubahaga n'umubyeyi we uwo yubahaga n'uwo uncle we ari we musaza wavugaga ngo yagufataga ku ngufu n'iki ugasanga uteje ibibazo amakimbirane mu muryango mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi utazi kuko n'umugabo wawe igihe azabona ibyo bintu azavuga ati kira kibofure cyanjye na ubahaga n'iki ntazongera kumwubaha rimwe na rimwe usanga bivuyemo amakimbirane yanatuma habamo urugomo sibyo nimurekeraho nimusigeho abantu nimutanga ubuhamya ariko nimutanga ubuhamya mu buryo bwiza kandi mutanga ubuhamya bw'uburyo ki abantu bagira gute ubuhamya bw'ibintu abantu bakungukiramo abantu bakuramo isomo ariko kuza kubwira abantu ngo ngiye ngo umugabo wanjye ngo ibiriya ngo bintu ngo yabikoreraga ngo yubakaga ngo urugo ngo nyuze ngo hariya ngo mu myanya ngo itarabugenewe ibyo bintu biba biri bufashe iki umuryango nyarwanda ibyo bintu biba biri bufashe iki sosiyete usibye kugusenya no kwisebya none ugasanga umugabo nawe arabibonye nk'uko araje nawe ahisamo tera ahisamagara umunyamakuru wakoze icyo kiganiro ati mbabarira nanjye mbe n'umuceri agahita aza yasaze akaza nawe agahimba inkuru ye akavuga njyewe nyamara umugore wanjye byagendaga gutya nubwo mbeshyera gutya ati nta kigenda hariya wapi ugasanga atangiye kudescribinga cyangwa se
gushyira ku karubanda imyanya y'ibanga y'umugore bari barashakanye cyangwa se umugore banashakanye iyo bataratandukana bakiri umugore wawe nubwo mwaho uri mu makimbirane ameze gute mutana abana bakiri umugore wawe ugasanga utangiye kugira hanze kandi ibaze n'ikimenyimenyi ntabwo bigenda gutya hariya nyine mu gikorwa cyo kubaka urugo ntabwo bigenda gutya ibyo bintu bitagenda gutyo wakabaza kubibwira isi ukabishyira ku karubanda gutya cyangwa wakabaye wegera umuganga akagufasha ibyo bitagenda neza kubishaka akabigenza neza ntabwo kuri social media mwabantu mwe mbakebure nongere mbagira inama ntabwo hano kuri social media ari mu rukiko kuko hari nabantu nabonye wagira ngo bahagize mu rukiko akumva ko azaza akavuga ibibi byose kumugore we cyangwa umugabo we akaba ari bwabone ubutabera uzaburi muri tezisi uzaburi muri shyira hanze uzaburi muri naga hanze kandi mbibutse ko no mu rukiko ibyo ngibyo byose navuze by'uburyo kimuza mugasebanya ibintu by'urukoza soni nk'ibyo hano mukabivuga no mu rukiko nta mucamanza wakwemerera kubivuga ku karubanda hagati mu mbaga hari giye babishyira mu muhezo kuko hari amabanga ngo n'ikimenyimenyi ngo hariye ngo afite ngo y'umwuka ngo come on ese nubwo byaba ari byo ni ngombwa nguze kubibwira isi ni ngombwa nguze kwandagaza uyu muntu umubwira ibintu uvuga ibintu nta muntu utagira ibibi nta muntu utagira ibyiza ese kuki wibanda kuri ibyo bibi cyane niwibuke nibura no kuva kuri kamera uvuze akantu kamwe keza yaba yarakoze ubuhamya ni bwiza ubuhamya ni ariko wiza gutuma hari ibintu tuba tudakeneye kumva cyangwa se no kubona hano kuri iyi mihanda hari ibintu tuba tudakeneye birimo amagambo akakaye aremereye biba bigomba kuguma mu bwiru hagati yanyu cyangwa se hagati kuko ari n'igihe ibyo bintu biba ngombwa ku imiryango ibimenya sibyo ariko nibigume hagati yanyu wiza kubibwira isi kuko isi nta mpuhwe igufitiye nkongere nkwibutse isi nta mpuhwe igufitiye ngo nuko wavuze ukababaro kawe yego warababaye ariko kuza ukabivuga ugahamagara imbwa mu mazina yazo ntabwo biri butuma isi kugirira impuhwe ahubwo baraguseka bakwita ikigoryi bakwita indaya bakwita inyagasozi bakwite mayibobo bakwita ibizina byinshi cyane biri bugukomeretse kurusha icyiza rero nimusigeho mwabagore mwe nimusigeho mwabagabo mwe nimusigeho kwiyandagaza nimusigeho nibibi cyane nimusigeho kubw'umuryango wanyu nimusigeho kubw'imiryango mwashatsemo mwana turutsemo nimusigeho kubwa sosiyete yacu nimusigeho kubw'igihugu munasige kubwabo bazabakomoka ko bashobora kureba ibyo bintu mwanyumvishe iyi ni ikreative show kora subscribe nima ntacyo bigutwaye iki kiganiro nikigunyura ushyire muri comment ibindi ushaka ko tukuganiriza kugira ngo tubashe kubana kwigatanu kandi mudukurikire ni Raira nkuko bisanzwe ndabakunda cyane nkuko namwe mugaragaza ukundo murakoze bye.